dusenge nukuri tugiye kubwira Imana ngo amen irici rizabe gisa amen cyane Hallelujah. amen amen twongere tubwire Imana ngo yongere imanura imbaraga amen amen hari umunsi umwe ndio iyi Imana yayireba abantu ukuntu bameze izi kwereka uko ishaka iyo batari mu bushake bwayo ndio hari kanisa rimwe ahantu hamwe bigeze kutubwira ngo abakristo babo bose uburyo bateranye imitwe yabo izicurika kubera ko batanzwe camunara mu izina rya Yesu bitsinda n'umushumba mukuru abandi hari igihe dufatwa gutya twamiriza tukagira gutya abarebesha amaso y'umubiri bakibwira kuko ari umwuka w'Imana wabikoze kandi twafashije ngo Imana bikabona wari nka kujya kwinka za zindi Sawuli yagaruye alanga similenge yazanye imbaraga za Kristo we tugaye kwamagana uwo mwuka mubi mu izina wo rya kuyoberanya mu bantu bose batandukanye haleluya tubwira Yesu ashiremo umutima wo gukizwa mu mitima y'abantu haleluya nukuri nijwi rya Yesu ryo ngicyo kandi nawe umwitegure kumwakira amen nimba ubyiteguye amen ubyitegure kabisa amen iki ni igihe cyo kugendererwamo yakazi tubwira ngo hari igihe kizagera amen ngo abasenga bakangana gutya bato bake cyane none dariri aho ziyazije amen papa ajya warugeze musho tugiye kwitwa bashima bukeya hari umuryango umwe n'uwawe n'uwacu twese iyo turi ko dusaba tuba tubishira mu imbaraga ariko Imana yakora amazi tukibagirwa none rero tugiye gushima abantu bazavuga byinshi tuvuga ngo ninde tuvuga niba ari wewe ariko ni wewe sema amen Hallelujah. dutere nka haleluya zibiri gusa nitumara tunezere haleluya haleluya amen ngaba muzoza musirimba mudafite stress
mwese muzaza nawe dufatikanye. Hanyuma Bwana sifiwe. Hallelujah. Tugiye gusenga. Ugashakira imbaraga gusa. Wahaye umutwaro. Ushobora kuba ufite ariko uzasanze wowe witeguye kwakira igisubizo zigatambuka. Tugiye gusenga kandi iyi mitwaro tuyitange nk'imitwaro yagiye ku ntebe muri kona n'abayunga muri kona n'abandi bashitsi baje. Witange ngo wazanye audience wemerewe guha Imana ibasha ibibazo bikuremereye. Bwana sifiwe. Amen. Ubyizere ko wayisingirije urugwandiko rukurega. Nukwanga uko dusenga kugasengesha ko kwizera gusa dufatikanije nawe. Hanyuma nuko gatura dusoje. Data uri hejuru y'ibyo byose. Mwami Yesu. Imbaraga zawe turasenze muri uyu mugoroba. Mwami Yesu, icyo ushaka aricyo kiba. Ukoze byiza. Si ubugingo buzima. Tutari kwikorera Atutimele banda la kide vai. kandi tutari kwishoboza habe namba. Imbaraga z'Imana